Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Yes, ashimwe cyane turabakiriye mu iteraniro ryacu ry'uyu munsi ni Prayer Palace Church. Uyu munsi ni njye turi kumwe Apostle Moses na mahoro nta gikuba cyacitse. Uyu munsi twagira ubuntu bwo kugira ngo tubane namwe. Njyewe muri kumwe ni Patrick Rugira, nkaba ndi kumwe na mwene Data Mutesa. Muri uku kwezi nk'uko mubizi tukaba turimo kuganira ku nsanganyamatsiko y'ikiganiro cyangwa umutwe wo kuramya. Turizera ko uyu munsi uko turimo kugera ku musozo hari ibintu byimbitse tugiye kuganira, kandi twizera ko biri buguhesha umugisha. Reka dusenge hanyuma twinjire muri uyu mwanya. Data, mu izina rya Yesu turagushimiye ku bw'uyu munsi, turagushimiye ko ubwo turimo kujya ku musozo, mwami urimo gukomeza kuburira imitima yacu ndetse no kutwigisha. Reka izi nyigisho zikomeze buri mukristo wese urimo kutwumva, kandi zituzamure ku yindi ntera yo kumenya kukuramya. Mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu, amen. Nk'uko rero mubizi, tumaze ku kwezi kose turimo kuganira ku bijyanye no kuramya. Kuramya, impamvu twavuze kuramya ni uko hari ibintu byinshi abakristo bagenda bakora, ariko habamo no kumenya ukuri. Ijambo ry'Imana rivuga ngo nimenye ukuri, ukuri kuzabatura. Ukuri rero twenda kumenya muri uku kwezi, ntabwo kuramya twavuga ngo birangire muri uku kwezi, kuko ni ibintu twavuga umwaka wose tutarangiza. Ariko ijambo ry'Imana buriya ni ryiza cyane. Ibi byose umuntu wese uzajya ushaka kumenya inyigisho twavuzeho, wajya kuri YouTube, wajya kuri BTN, wajya kuri YouTube ukashamo Prayer Palace Church Rwanda, izakuzanira inyigisho zose twagiye twigisha. Kandi n'uyu munsi mushobora no gutumira abandi, ushobora guhamagara abantu kagati mujye kuri televiziyo ya BTN mukurikire ikiganiro kiriho, kuko twizeye ko muri buhabwe umugisha. Rero icyumweru cya mbere twavuze ku bijyanye no kuramya, tuvuga ko kuramya ari ikintu cy'umuntu ku giti cye. Kuramya akenshi twumva ko ari indirimbo turirimba mu rusengero, cyangwa cyagiye umuntu avuze ati mwese mpaguruke turamye Imana. Uriya nawo ni umwanya wundi, ariko twabanjije kwigisha yuko kuramya ari iby'umuntu ku giti cye. Mbere yuko tujya mu iteraniro, habanza kubaho umuntu ku giti cye kwinjira mwanya wo kuramya. Tuvuga ko kuramya ari igikorwa, ni igikorwa cyo kumvira Imana. Cyumweru cya kabiri twinjira muri corporate worship, tuvuga kuri ku bijyanye no kuramya noneho mu rusengero rw'Imana cyangwa ahantu hateraniye abera. Tuvuga ko harimo nanone ibice bitandukanye, habamo assembly cyangwa se iteraniro ry'abera baza hamwe, noneho buri muntu wese kuko akaba afite ibintu yagiye akora yubaha Imana, aribyo bikorwa twavuze byo kuramya. Noneho mukinjira mu rusengero mwese muje gufatikanya nk'uko Imana ibidusaba ngo ntitugasibe guterana kwera. Nanone icyumweru cya gatatu twinjira mu bijyanye noneho no kuramya mu itorero, ariko noneho byinjiye ku gice cyo kuririmba. Ndetse na n'uyu munsi icyo turi bwibandeho cyane, noneho tugiye kwinjira mu bintu bijyanye no kuramya mu rusengero biri ku baririmbyi, ariko noneho tureba cyane ku gice cyo kuba umutambyi, umuririmbyi nk'umutambyi mu rusengero. Uyu munsi rero ndi kumwe na Pastor Mutesa. Icyo turi bukore, turi buganire cyane kugira ngo abantu barusheho kumenya ukuri. Mbere na mbere, umuririmbyi ni iki? Umuririmbyi, ndashaka kugira ngo mwumve ko igihe cyose iyo umuntu ari mu rusengero, iyo winjiye mu mwanya wo kugabura iby'Imana, tuvuge uri umupasiteri, uri umuririmbyi, hari service zitandukanye urimo gukora mu nzu y'Imana, icyo gihe uba winjiye muri office cyangwa se mu murimo w'ubutambyi. Umutambyi rero ni umuntu ugabura iby'Imana abiha abaje gusenga, cyangwa se abiha abaje mu iteraniro. Icyo gihe rero iyo winjiye muri office y'ubutambyi cyangwa murimo w'ubutambyi,
haba hari inshingano ufite zikomeye cyane kuko icyo gihe abatakiri wowe ni Imana ibitangiye gukorera muri wowe kugira ngo ubashe kugabura ibyayo abantu bose baje guterana buri muntu wese asubizwemo imbaraga yumve icyo Imana imubwira muri uwo mwanya iyo rero twinjiye mukura iyo twinjiye mukuramya hari inshingano Imana ibasha kuduha nk'abatambyi ariko nanone tugomba kuzuza ni inshingano niyo mpamvu tuvuga ngo ni inshingano it's a responsibility ubu ufite imbere y'Imana turahera mu gitabo cy'Abaroma 12 igice cya mbere kandi cyanditswe twagisomye ariko kuba kuri uyu munsi turi bwinjire ku kwibanda ku bijyanye n'ubutambyi niyo mpamvu dushaka kugira ngo duheraho umuntu w'umutambyi twabesobanuye amugira ngo mu gitabo cy'Abalewi naho havuga cyane ku bintu bijyanye n'abatambyi ubundi umutambyi niwe winjiraga hera hahera yinjiye kugira ngo atambire ubwoko icyo gihe niwe winjiraga wenyine akinjira bakamuzirikaho umugozi kwa rege ubaguma kwinjira ahera hahera wera mbega nta rubanza ufite imbere y'Imana noneho kinjira ahera hahera rero hari igihe bamwe bajyagayo kubera ko babaga batiyejeje babaga badatunganya akaba yapfirayo noneho bakamushiraho umugozi wabaguziritse ku nzogera kugira ngo nagerayo atejerwa agapfa abandi bose batinyaga kwinjirayo kuko habaga hemerewe kwinjira umutambyi gusa icyo gihe rero abantu babaga batanze bajyanye nawe bagakurura wa mugozi kugira ngo bumve ko umuntu akiri muzima iyo ari muzima iyo bakururaga nawe yanyeganyazaga akaguru kugira ngo bumve ko yanzogera ivuze akavuga umugabo cyangwa umutambyi twoherejeyo aracyari muzima iyo rero yinjagayo rimwe mu mwaka hanyuma Yesu aza kutubera igitambo kimwe gihoraho nyuma ya Yesu nta kindi gitambo gihari Yesu niwe atubereye umutambyi mukuru niwe gitambo gikuru uyu munsi niwe tugenderaho hanyuma amaze gukora uwo murimo wa mwenda waraherukikamo kabiri kujya muri noho nge nawe twinjire ubu ntago bigisaba ko uba ufite umuntu imbere yawe ngo ufite umupasiteri ufite umuntu kwingingira ufite umuntu ukora iki abakristo uyu munsi bagomba kumenya ko buri mukristo wese wemeye Kristo ashobora kwinjira ahera hahera igihe cyose ashakiye kandi yinjijwe n'amaraso y'umwana w'intama ariwe Yesu Kristo rero niwe banze ryacu nta muntu ushobora kuramya Imana atari muri Kristo ibyo turi bubyinjiremo ariko mbere na mbere umuntu wakijijwe niwe muntu wenyine ushobora kuramya Imana umuntu ukijijwe wenyine niwe ushobora kuramya Imana umuntu wese utarakiri umwami nk'umukiza utarako iwo ngo ntagashobora kuramya Imana ibyo turaza kubyinjiramo nabyo ariko mu Baroma 12 umurongo wa mbere sizinya mutesa pastor ari bumfashe ariko ni Pawulo arimo kubwira Abaroma arimo kubingingira ngo batambe imibiri yabo kubera ko turi muri ofisi y'abatambyi cyangwa umurimo w'abatambyi umuntu w'umuririmbyi wese umuntu w'umutambyi wese mbere na mbere agomba kubanza agapfa ku by'umubiri gupfa ku by'umubiri ni ukuvuga ngo nagwa bari wowe ugikora wowe uri cano y'Imana impamvu nshaka kuvuga cano ni uko nago navangura igikoresho kuko Imana yavuze ubu turi inshuti z'Imana Imana iyo igiye gukorera muri wowe urabyumva iyo ugiye kuyobora abantu mu kwinjira muri iyo presence ndimo kuza hano hari ikintu umwuka buriya numvise arimo kumishurira ambwira ati n'impamvu ibindi byose kubwiriza guhanura impano zose Imana yatanze zikoreshwa hano ku isi ariko ikintu cyo kuramya nicyo kintu cyonyine gikorerwa mu ijuru bivuga ngo tugomba kwinjira mu mwuka niyo mpamvu avuga ngo mundamye mu kuri no mu mwuka kubera ko nta gushobora kuramya Imana uri mu mubiri uramya Imana uri mu mwuka so ugomba kubanza ugapfa ku by'umubiri ukaba igitambo twaravuze gushize ngo igitambo kirabanza kikajya ku gicaniro kigapfa cyamara gupfa none Kristo akazukira muri wowe ukabaho ukaba muzima muri Kristo icyo gihe rero iyo ubaye muzima muri Kristo Kristo nibwo agukoresha none ukabasha kugabura ibye ukabiha ubwoko bw'Imana ariho hahandi winjira none wajya kuririmba indirimbo mwuka wera w'Imana twahawe akaba ariwe kuvuga ati iyi ndirimbo niyo irikore ku mitima iyi ndirimbo niyo uri buramye aho rero niho twinjira mu murimo w'ubutambyi iyo rero uri umutambyi urimo kuramya
utangira gupfa uba warapfuye ku by'umubiri noneho wajya imbere y'Imana ugiye kugabura hakaba umwuka w'Imana noneho utangira gukorera muri wowe aho rero niho twinjira aho rero Pawulo niho aratubwira ati ndabinginga mutambe imibiri yanyu nuko bene data yes ndabinginga kubwa imbabazi z'Imana ndabinginga kubwa imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu mutange kuramya uyu munsi tuvugeho ibice bimwe na bimwe ndizera ko umwanya uri burangire twabirangije ariko turimo turavuga ku kintu kijyanye no kuramya one uri umutambyi aho ngaho Pawulo aragusabye ngo utambe umubiri wawe bivuga ngo iby'umubiri ntibikaze mu gihe cy'ubutambyi bwawe yego uri mu mubiri ariko uri mu mwuka uri umwuka you are a living spirit iyo rero winjiye mu murimo w'ubutambyi umubiri wawe urapfa Kristo akabaho muri wowe noneho ahangaye ikintu kijyanye no kuramya ni ikintu cyo gutanga ari naho turi buhere kuramya na hantu utanga umutima wawe winjira mu gikorwa urabanza ugatanga so uyu utanze rero ni ukuvuga ngo iyo witanze wese ubuhaye umwanya Imana wo kugira ngo noneho ikore ibyo ishaka niyo mpamvu na Kristo yageze ahantu aravuga ati mwami ntaba ubushake bwawe your will be done kuko icyo gihe yari yaje mu mubiri ariko abona umubiri hari ibyo ugomba abona umubiri hari ibyo ushaka bihabanye n'ibyo umwuka ijambo ryo na bango ibyo umubiri kamere yifuza se ibyo umwuka aba yifuza so muri icyo gihe ntago ari Patrick uburimo gukora ni Kristo ni umwuka w'Imana uburimo gukora mu iteraniro so iyo twinjiye mu iteraniro ibintu byose by'umubiri kamere z'umubiri ibintu byose bigomba kuvaho hagatangira operation of the spirit so kuramya Imana no kwitanga it's an offering offering no kuvuga wowe ubuhaye Imana ibyo byose wihaye umutima wawe wose wihaye ibitekerezo byawe byose muri uko gupfa Kristo ni hazukira noneho Kristo wenyine ni ushobora guhaza imitima y'abantu aho rero niho ya true worship cyangwa kwakuramya nyako gutangira kubaho in the church biba birenze indirimbo babirenze iki noneho haba harimo operation y'Imana aho rero niho Imana ikora ibikomeye mu iteraniro so Pastor Mutesa offering ya nagira ngo mbere yuko ninjira ku kuri uko gutanga mbanze mvuge dushyize muri reality urebye iteraniro mu buzima busanzwe mu byukuri nta kintu umuntu we yabona muri we nta kintu yabona cyahaza bari abantu kuko umuntu umwe aza mu rusengero wenda bamwirukanye mu nzu n'urugero undi yujuje inzu sibyo umwe aza imodoka ye bayigonze yakoze accident undi akaza yaguze inshyashya umwe aza yaburaye undi akaza Imana yamuhaye promotion ku kazi umuntu wese aza tuza hariya dutandukanye pe mu maranga mutima yacu ukuntu twiyumva hari umuntu uza mu rusengero ameze nk'uhunga avuga ati nibura mbe ngiye kureba ibi bintu ibi bibazo haruza nawe mu rusengero avuga ati mana ubuse rurarangira ryari ngo ngiye guserebura bya bintu Imana yakoze rero kugira ngo wiyo kugira ngo muri wowe uzabone ikintu kibanyura kibahaza kiba kiri bubakore ku mutima kiri bubahesha umugisha ntibishoboka yenda nawe waje hari ibindi wahuye nabyo noneho nawe we hari igihe wowe nawe wowe uje twebwe dufite experience nge twabivugaho uko muri reality hari igihe nawe uza uje ngo kuyobora kuramya no guhimbaza Imana waburaye ukaza ye baba we ariko abantu batazi inkuru yawe nawe akakuretse ngo hagarare hariya kugira ngo rero uzibone imikino cyo cyahesha abantu umugisha ntago bishoboka muri reality ntibishoboka urabona uhagarara imbere y'abantu bakurusha imyaka uhagarara imbere y'abantu bakurusha icyubahiro mu buzima busanzwe ariko kugira ngo uzababwire ngo muzamure amaboko bayazamure kugira ngo uzababwire ngo reka duhumirize amaso yacu bayahumirize kugira ngo uzababwire ngo dukomere Imana amashyi bayakome nta mbaraga wabona kuko uwo muntu umuhuriye no muri karitsiye ntiwabimubwira
biterwa rero niki niki kintu gituma cyagihe nicyo rero wavugaga ukavuga uza rero wahagera ugatanga umubiri wawe ukiye ukabanza ukishyira imana niko bibiri bivuga ukishyira imana wowe ubwawe wamara kuyiha muri iyo muri uko kuyiha imana yo niyibiza ikintu iri bukuremo kiri bugira umumaro mu gihe muri cyo gihe noneho imana haba ni gihe twe dukora amakosa nk'abantu bayobora indirimbo ukaza warapanze ngo playlist ngo nzakora yingo niyi ngo niyi cyane cyane batujya turwana n'abacuranga tugaserera kabisa ukaza mwarabipanze mwararepese kwa kangahe mwararepese mwarabinogeje mwarashyizemo amapassage byo bita amapassage mwarashyizemo muzi ngo aha ni hagera hazacurango yungo bizagenda gutya mwarabipanze ariko kwakuza iyo wishyiriye imana it is not about us uri mwanditoza buri 115 niko yavuze yaravuze ngo ntaba ari twebwe imana ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro muri iyo manevre rero yo kugira ngo izina ry'imana rihabwe icyubahiro izwi n'umwuka wonyine mwuka wera niwe wenyine uzi ikintu cyatuma imana ihabwe icyubahiro mu iteraniro ry'abantu batandukanye kugira ngo rero abantu bose bazakurweho n'imana nuko wowe ubushize nabivuze mvuga ngo true worshipers are sailors no kuvuga ngo niba abantu baba bashinzwe kureba ubwato gucungana naho umuyaga uva akavuga ati uyu muyaga kubera kujurutya ngiye kubara ku buryo uri bumfashe kumuvinga kugera kuri distance runaka muri direction runaka iki cyerekezo singiye uza n'umuyaga ariko mba ndi tayari iyo nishyiriye imana mba mpagaza ahantu ndi tayari ho kuvuga ngo amahema yanjye ari tayari ibikoresho byanjye byose biri tayari umwuka w'Imana nahuha ndaza kuba ndi tayari kujyana nawe kugeza ahantu ashaka kongera icyo kintu rero utabanje kwishyira Imana ngo wowe wihe Imana witange mu by'ukuri waza ugatoranya indirimbo kubera ko zizwi cyane ukavuga uti ingi y'abantu benshi barayizi ingi y'abantu benshi barayizi nyinyikora noneho ukaba lost muri performance wajye ubona abantu basimbuka hariho abantu bamwe basimbuka burya abantu bakunda gusimbuka nta n'ikintu mu by'ukuri babitekerezaho mu by'ukuri barahari yajya no mu nzu y'Imana gusa akanezerwa ntabwo yitaye niba hari n'amagambo murimo kuvuga ndirinda ku Imana imbabare hatagira umuntu nzago kubangamira wenda ariko hariho abantu turabizi mu nsengero zacu uko umuntu agahita akubwira mu Kristo akavuga ati ariko ntimuheruka kudushyiriramo agasirimba kuko amaze urashaka akikiza agasirimba cyangwa ngo buri uko muyoboye praise and worship ngo musoreze ugasirimba ngo kubera iki agasirimba rimwe na rimwe umuntu yanagashyiramo ukabona umuntu aragiye nta jambo ririmo wivuga ko nta kintu kirimo kuvugwa aragiye ukabona yegereye bafure kabona umuntu yegereye bafuri akajya simbuka agasimbuka akitera hejuru aho nyakamanuka akavuza akaruru akiruka nk'akikoza hariya akongera akagaruka ukavuga ariko what is going on mu by'ukuri ugasanga umuntu biramunyurane icyo gikorwa gishobora kuba igikorwa cyo kuramya no guhimbaza Imana ushobora kubikora ukabyinira Imana na Dawidi yarabyinye n'umwenda we ngo urabeyuka ibyo umuntu ashobora kubikora ariko ntabwo ari formire ntabwo ari uko bigomba kugenda buri gihe ntabwo ari uko bigomba kumera buri gihe ugomba kubikora igihe wumva umwuka w'Imana ariho ahantu ahuha yerekeza hariho umuntu ushobora kubohorwa no kubyina mukanya wavuze kuri ukuntu umuntu udakijijwe adashobora kuramya Imana umuntu udakijijwe we muri we ntabwo ashobora kuramya Imana kuko ntabwo byumvikana it does not make sense kuko kandi biri mu mwuka binayoborwa n'umwuka wera utari muri we ntagashobora no kubyumva kuko ibintu by'umwuka byumvwa n'umwuka nyine abona turi abasazi noneho ariko iyo turimo kugendera ku mwuka iyo turimo kuramya Imana mu mwuka no mukuri bibera ubuhamya umuntu utarakizwa arabireba akavuga ati yo ariko disi uzi ko Patrick akunda Imana wa arabireba akabimenya umuntu wese arabireba akabimenya ni nk'uko Patrick ni nk'uko nyine twarashatse dufite abadamu ariko hari nyine urukundo rwagufasha rukagufata nyine hari ukuntu bigaragara abantu bakajya bavuga niyo wowe wabihakana niyo mwajya munabihakana mwe mukavuga ngo wapi ngo wapi ni inshuti yanjye abantu babiri bakavuga ati turabizi Patrick akunda kanaka uyo umwuka w'Imana ari muri uyu uramye Imana mukuri no mu mwuka umuntu udakijijwe
uwe bimubera testimony bimubera uhamya kuko arabireba akajya avuga atariko ariko Patrick akunda Imana gusa nanone umuntu ashaka kuvuga ko no muri kwa gusimbuka twabaga ko gusirimba nanone ntibaze kumva ko buri gusimbuka ko umuntu abatari mu mwuka oya hariho ni gihe kwa gusirimba umuntu ashaka kwikura mu mwuka isi umwuka w'Imana akora mu buryo butandukanye yego kandi hari igihe mushobora no gushama kwa gusirimba kubera ko uri umutambyi umwuka wamuyagawaje umwuka w'Imana avuga ati cyangwa mugashama gusirimba yego kimwe icyo gero no mwasirimba wa wundi usirimba yakwegera bafure yakurukanga imbere akazi nyuma mwiteraniro iyo bikozwe muri spirit nicyo tushaka kuvuga ko iyo bigeze mu mwanya wo kuramya ikintu cy'ambere amatorero aguma kumenya hari ahantu kwa ko numwanya twa twahaye igihe kirekire iyo urebye insengero z'uyu munsi ikintu dukeneye gikomeye ni ukwigisha abantu ya office y'ubutambyi ari ibintu babagombwa hari level ugera kugira ngo ube wakumva umwuka wera yego kwatanze natanga urugero rufatika rwa Elijah Eliya yageze ahantu ashaka kugira ngo abone Imana ijambo ry'Imana avuga ngo iza haza umuriro haza umuyaga haza iki umutingito haza iki ariko harangije ngo haza kuza kajwi gatuje ishurirwa ngiye mfitemo suko haje iyo miyaga haje iyo ki ahubwo ni kishaka kwereka ko mu buryo bwose umutambyi agomba kumenya Imana ije mu kihe kuko kuri Eliya ishobora kuza mu ijwi rituje kuri wowe kaza mu muriro kwa Mose yaje mu muriro kandi irimo yes irimo ariko kwa Eliya umuriro uraza no ku bwoko bwa Israeli kumanywa ikabera inkingi y'igicu n'ijwi ikabera inkingi y'umuriro ikingenzi rero iyo winjiye mu bintu byo kuranya impamvu tuvuga ngo abatambyi baguma kuba ari abantu bari sensitive kuko muri kwa kurimba muri kwa gusirimba Imana ishobora ati ubu ngubu ushiramo iyi ngiyi icyo gihe rero kuma kuba sensitive ishobora no kubwira ngo reka mubyinire Imana ubwo ndashaka uko kubyina kwawe kugaba gushobora gukiza umuntu indwara yararwaye ahantu absolutely umuntu akaba atashoboraga kunyeganyega ariko umwuka w'Imana kubera ko yashatse ko mubyinire uwiteka mukitera hejuru wabikora umuntu runaka ukaje kubona ukabona avugije induru ati ndakize cyangwa se ushobora kushaka kuvuga gusa ngo dusirimbe umuntu akakubwira ati nkumbuye gusirimba usubikumbura iki mu byukuri ntagaruka afite experience ntagaruka afite revelation yakuye kugusirimba nuko iyo ari mu gusirimba abamo ni barabiyanse abayumva ari fan abayumva ari fan ni ibyo ntaho bitandukaniye ni nkuko hari umuntu hari abantu basanzwe no mu buzima busanzwe utasiba club Friday ni wagira ute kubera ko nawe arashaka fan so ntabwo ikingenza ari zira activities dukora nibyo twavugaga kwa kuntu tujye dushwana twega ba worship leaders n'abacuranzi ukaba waje wapanze indirimbo warazina zirepese waranabahaye n'agapapuro kavuga ati tuzakora iyi ni wagera hariya watangira wamara kwiha Imana byanze twavugaga umaze gutanga umubiri wawe imbere y'Imana nigeze kuganira n'umushumba sindi umuvuge kubera impamvu z'umutekano wanjye bwite nigeze kuganira n'umushumba tujye impaka mubwira nti iyo uri umuririmbyi iyo umuririmbyi aje yakerere ukabona hageze sa kwa kunda abandi batangiye indirimbo ya mbere yarangiye bari ku ya kabiri akaza yihuta akazamuka akajya kubasanga hari ndabaza harya ubugiye gukora iki mu byukuri ubugiye gukora iki ngo ariko ngo buriya ngo hari igihe aba yatwaranye none si ikingenzi ni ukujya kuri stage ikingenzi ni ukuhagarara hari imbere ushobora kuramya Imana ariko utagize umwanya wo kwishyira Imana ngo ubanze wemerere umwuka w'Imana aministeringa mu buzima bwawe ibyawe abanza bicoca bitunganye noneho abivanemo ikintu ishimwe rishya riri bukore ku bandi bantu mu byukuri nani impamvu yo kwirirwa ujyari ahera kana ntanubwo ari ukuvuga ngo kuramya Imana no gufata microphone oya buriya ushobora kuzamura ibiganza byawe muri iyo wave yo kubaha Imana kuko umutambyi ntabwo umutambyi mu rusengero gusa umutambyi first to God kumana noneho yarangiza kuba umutambyi kumana aho wajya hose ibintu ikintu kirakora ushobora no kuri mu iterano gusa just kubera ko uhari oya presence iyo presence yawe Patrick ushobora kubuhagaze kuri stage igafata umuntu Patrick ushobora kubuhagaze kuri stage wowe ubwawe ukaba inspired n'umuntu uri mu bakristo exactly njyewe nigeze gukora save kuba amakuru muri church ubundi nyobora worship nari narakoze ikintu kimeze nka network yo kuvuga ngo abantu bampe feedback bajye bampa amakuru
ariko abantu bakuru mbona bakuru bari bumbwiza ukuri batari bumpeza comment zo kuvuga ngo yo ngugire ijwi ryiza apana be nibyo ngibyo feedback ya yo kumva presence y'Imana byari bimeze gute umuntu umwe akajyaza akambwira kuri stage akambwira ati je uriya mwana w'umukobwa muramutsemo mukuye hari iya dari hariya munagomba numva neza kandi uwo mwana w'umukobwa ntiyateraga indirimbo urimo urabyumva nago yateraga indirimbo nago yafataga microphone ngo backing yabaga hari inyuma gusa ariko ugasanga hari abantu bakubwira bati uriya mwana iyo hagaze hariya ukuntu tubona ukuntu tuba tureba aramye imana abyumva mu byukuri uwo mwana mbabwije ukuri nta jwi ryiza yari afite ryo kuvuga ngo njyewe nka worship leader na muhamikoro ngo ayigire ariko hari abantu babaga blessed bahabwaga umugisha no kumubona ariwe bakareba ukuntu yi expressing imbere y'Imana kubera ko yabaga yamaze kwiha Imana aho rero naho umuntu ashaka gushimangira ko abantu bose iyo twinjiye murimo w'Imana ari abaririmbyi cyane nta nubwo twibanze wenda kubera ko duturuka muri prayer palace ngo tuve kwa prayer palace gusa ariko turimo butabwira imisi yose njye nta nubwo nturuka muri prayer palace naje umurimo w'ubutambyi gusa twete abatambyi b'ubwa yes turabatambyi b'ubwa Petero nubwo avuga ngo turi ishyanga ryera turabatambyi b'ubwa ntago nshobora kuba ntago ari ngombwa ngo mbere respected kuri prayer ngo cyangwa uri irindi torero ngo nundi abari iriya urukundo rwacu dukunda Imana rugaragazwa ntago rugaragazwa na church turimo cyangwa dusengeramo cyangwa twakirijwemo rugaragazwa na expression imbamwe uburyo dukunda Imana ukuntu tugaragariza Imana urukundo rwanyu so ni naho twinjiraga ko iyo uri umutambyi nk'uwo mukobwa uvuze habamo abantu baba hari Imana yatoranije pe ari abatambyi now kubuje ukajya mu baririmbyi presence yawe waba waririmbye waba utaririmbye waba uyobora waba utarayobora hari abo tuzi benshi hanze aha uvuga ati iyo batamuye mikorofone biba byacitse akibajwa ko na presence ye gusa kuba hari icyo bikora murimo w'Imana ari no none tugaruka tuvuga ngo iyo winjiye muri uwo murimo ni ingenzi ko uboneka mu iteraniro kuko urabiza ari abantu benshi bagira ngo ugasanga amaze igihe ataboneka hari impamvu zimwe zazumvikana ariko hari n'izindi uvuga ati nk'uwo mukobwa adahari wa muntu yafashaga uwo munsi nago ministry cause now aho twari twinjije cyane mu none kubaririmbyi noneho tugeze mu iteraniro hari igice cy'abaririmbyi hari n'igice cya church muri rusange hari igikorwa cyo kwifatanya now worship kuramya kugoma kugira ahantu aho umukristo kandi ibi ndabivuga nshize amanga ko hari abantu bagomba kurenga imbibi z'ibyo barimo kunyuramo nkuko wavuze tuje mu church dufite ibintu bitandukanye na worship nanga ihera hahandi mu materaniro ihera no muri ya expression of love abantu bagomba kugira ahantu batangira kuza mu rusengero barenze ibyo barimo kunyuramo no mu gusenga kwabo ntibazane gusa mana nkeneye ABCD kuko ijambo ry'Imana bavuga ngo izi byo dukeneye mbere yuko tugira ibyo dusaba ari naho nshaka ngo tuze gusoma ni umurongo muremure cyane ariko Imana idufashe mu ngoma za kabiri ibice 20 urasoma igice cya mbere kugeza kuri ku gice cya 21 ndashaka ngo mwumve ingoma za kabiri 20 ingoma za kabiri ibice 20 umurongo wa mbere kuza kwa 21 second chronicles 20 second chronicles 20 murongo wa mbere turasoma vuba ariko ndashaka mwega badukurikira mujyageze mwumve iyi nkuru mwumve n'ahantu instructions Imana yagitanga umurebe ikintu ni ibintu byoroshye kubona Imana mu iteraniro biroroshye cyane ariko bitewe na interest cyangwa inyungu z'umuntu waje you see expectations yatandukanye nibuje utujuje inzu ushaka kuzuva ati uyu munsi ndadasubira Imana yamaye uburyo bwo kuzuza inzu buri muntu wese akaza afite expectation itandukanye ariko aha ngaha the expectation is to see God kubona Imana ibi rero nibyo bituma experiences abantu babonera mu nsengero
zidahindura ubuzima bwabo kuko buri gihe baza bafite inyungu bwite kurusha uko none bigatuma ya worship itaba muri spirit and truth ikaba muri flesh kano ikaba muri kamere so haraho tuguma kugira twavuga toke nubwo iyo nzu yanjye ntarayuza nubwo nyiri mu bukode nubwo banteye nubwo imeze gutya ariko hari instruction y'Imana kuri iki kintu se ikibazo ntago ari bihunyuramo ikibazo ntago ari iki hagomba kubaho umutima uri expectant kushaka kubona Imana kandi muri uko kuyibona ntago bihera muri cyagiye bavuze ngo tugiye kuranya cyangwa igisirimbo bitangirira no muri cyagiye ubukiri mu rugo twavuze ngo ni personal hari igihe ibibazo bikuzura none ukaza mu rusengero ushaka ngo Imana igukize bya bibazo none ni handi ibintu byose bavuga nta na kimwe cyukoraho indirimbo zose baririmba nta nta rimwe ukoraho kubera expectation yawe bati njyewe mfite ikibazo cyo bukode none se ubundi aririmba ngo Imana imu bukode nigeze kumva umu pastor na blog ni social media bavuga ngo abapastori ngo mu rusengero ngo batera abakristo kinya araza nyine aka akabanza akamutera ikinya akamwibagiza ibibazo yari afite ariko yasohoka agasanga biracyahari iyo rero uje wamugani ngo bagutere ikinya ngo baze kukubwira ijambo ryiza ngo cyangwa ngo ugiyeyo ngo baguhanurire ngo nababwiye umuntu nasomye wanditse aravuga ngo iyo usenze Imana uyisaba ikintu igutumaho umuntu akaba yagukemura icyo kibazo ikakoresha Patrick akakemura ikibazo nari mfite aravuga ngo ariko iyo uramije Imana iriyizira irimanukira iramije Imana yo irimanukira noneho ikaza kuba ari ihangana n'icyo kibazo cyawe sometimes ikibazo cyawe gishobora kudakemuka nk'ukuntu wagisengeye completely ukaba watekereza ukavuga uti Imana nk'ubu ntabaye ukagira gutyo ukama nk'umuntu umpa nk'amadolari ijana basi mu ishuri y'inzu ku kwezi ariko waba urimo kuramya Imana ukajya kumva Andrew ndarakubwiye ngo ariko urabizi ku kwezi noneho ndeka ntuzishyu ndagusoneye kubera ko wowe watekerezaga ko amafaranga agomba kuviriya ukayahuriya ni naho tuvugira ko inzira z'Imana zirarenze niba hari ikintu nk'uko uvuze iyo uramije Imana n'umutima wawe Imana ubwayo irimanukira kandi iyo imanukiye inzira zayo zirenze igihumbi biratungana biratungana zirenze igihumbi so reka duhate wasome vuba aravuga ngo hanyuma y'ibyo abamowabu abamoni hamwe n'aba Meunimu batera Yehoshafati bajya kumurwanya maze haza abantu babwira Yehoshafati bati haje ingabo nyinshi ziguteye ziturutse Isiriya hakurya y'inyanja kandi dore bageze ihasasoni Tamari ariho Enigedi Yehoshafati aratinya yihata gushaka Uwiteka ategeka Abayuda bose kwiyiriza ubusa Abayuda bose baratera umuntu wese urimo kutwumva aze gushaka karongo Yehoshafati aratinya yihata gushaka Uwiteka. Abayuda bose baraterana ngo basabe Uwiteka kubatabara. Baturuka mu midugudu y'i Buyuda yose bazanywe no gushaka Uwiteka. Yehoshafati ahagarara mu iteraniro ry'Abayuda n'Abisirayeli n'ab'i Yerusalemu yari mu nzu y'Uwiteka imbere y'urugo rushya. Yari mu nzu y'Uwiteka. Ako nakukunza. Nakubwo bagashira akarongo. Yari imbere mu nzu y'Uwiteka imbere y'urugo rushya. Arasenga ati Uwiteka Mana yabasokuruza bacu ese si wowe Mana yo mu ijuru kandi si wowe utegeka abami bose b'abanyamahanga urabona nanga baze gushaka ko karongo arabanje he worshiped aramanza arayizamura mu kuboko kwawe mu kuboko kwawe harimo ububasha n'imbaraga bituma ntawagutanga imbere worship Okay umurongo wa karindwi mana yacu si wowe wirukanye abaturage bari muri iki gihugu imbere y'ubwoko bwawe bw'Abisirayeli ukagiha urubyaro rw'inshuti yawe Abrahamu ngo kibe icyabo iteka ryose maze bakakibamo kandi bakaba bubakiyemo izina ryawe ubuturo bagasenga bati nitugerwaho n'ibyago ari inkota cyangwa igihano cyangwa mugiga ndetse n'inzara tuzajya duhagarara imbere y'iyi nzu n'imbere yawe kuko izina ryawe riri muri iyi nzu tugutakambire uko tuzaba tubabaye nawe uzumva utabare nuko none dore abamoni n'abamowabu nabo ku misozi seyiri abo wabujije abisirayeli ko babatera ubwo bavaga mu gihugu cya Egiputa ahubwo
bakanyura hirya ntibabarimbure. Doruko batwituye kuza kutwirukana muri gakondo yawe waduhaye kuhazungura. Mana yacu ntiwakwemera kubahana. Nta mbaraga dufite zarwanya izo ngabo nyinshi ziduteye. Reba cumi na kabiri, nta mbaraga dufite atangiye surrender. Ya kwa gutamba batangiye kuvuga ati twe ntacyo dushoboye. Kandi tubuze uko twagira ariko ni wowe duhanze amaso. Ni wowe duhanze amaso, worship. Nuko Abayuda bose bahagarara imbere y'Uwiteka bari kumwe n'abana babo batoya n'abagore babo n'abana babo bakuru. Maze umwuka w'Uwiteka aza kuri Yahaziyeli mwene Zekariya mwene Benaya mwene Yeyeri mwene Mataniya w'Umurewi wo muri bene Asafu aho yarari hagati mu iteraniro. Aravuga ati, nimwumve yemwe Bayuda mwese namwe baturage b'i Yerusalemu nawe mwami Yehoshafati, uku niko Uwiteka avuze, muti mwitinya kandi mwe gukurwa umutima n'izo ngabo nyinshi kuko urugamba atari urwanyu ahubwo n'urw'Imana. Ejo muzamanuke mubatere, dore barazamuka ahaterera hajya isise. Muzabasanga aho ikibaya giherera mu butayu bw'i Yeruweli. Muri iyo ntambara ntimuzagomba kurwana. Muzahagarare mwireme inteko gusa, mwirebere agakiza Uwiteka azabaha yemwe Bayuda n'ab'i Yerusalemu. Mwitinya kandi mwe kwiheba. Ejo muzabatere kuko Uwiteka ari kumwe na. Maze Yehoshafati yubika amaso hasi. Abayuda bose n'ab'i Yerusalemu bikubita hasi imbere y'Uwiteka baramuramya. Kakugasubiremo. Maze Yehoshafati yubika amaso hasi. Abayuda bose n'ab'i Yerusalemu bikubita hasi imbere y'Uwiteka baramuramya. Ndadashaka ngo murebe ataza kumeza n'uwa 19. Abagabo baratewe ndetse baza no kumuha amakuru. Abantu baza gutanga amakuru anya bakagukura umutima ati sasa rero umva COVID yaje ubu ntawe ukigura ibibanza ntawe ugikora ibintu bakaguturaho dossier kandi koko kumva nibyo. They make a lot of sense. Noneho wowe bakagukura umutima wukirukanya mu nzu y'Imana ujya guhunga ya makuru, ariko no muri uko guhunga Imana ikagira ibintu kugira intambara nagariya ni Uwiteka. Nono ukibaza iyi scenario yo mu gice cyacu 18, Yehoshafati aragenda baze nawe ugiye mu rugamba ugiye kurwana urebye ukubise hasi ukubise hasi ariko ako ngako ngiye ndashaka kuvuga ikindi kintu. Ndashaka kuvuga kuri expression y'uyu mugabo umwami uyoboye igihugu utinyuka kwikubita hasi imbere y'abaturanyi. Uzi yuko dusigaye tujya mu rusengero umuntu akaza yambaye neza yarimbye adashobora gupfukama. Adashobora avuga ati reka cyangwa akazana agashwaro yajya gupfukama agasasaho kugira ngo atanduza akavuga ati biriya bintu mpamvu tubwira ngo mupfukame ngo mugire gute reka ugasanga mbese na akantu niyongereragaho gusa. Now mugiye mu ntambara mugiye mu ntambara abandi baravuga ati n'ingabo nyinshi zirabatera zivahana. Maze Yehoshafati yubika amaso hasi, Abayuda bose n'ab'i Yerusalemu bikubita hasi imbere y'Uwiteka. Hari ukwikubita hasi rero kutari imbere y'Uwiteka. Nuvuga ngo abantu bose bikubita hasi, ugomba kumenya uri kwikubita hasi imbere yande. Kuko niho hantu bikubita imbere y'Uwiteka, nawe ntabwo kwikubita imbere y'Uwiteka gusa, baramuramya. Nawe umva sasa icyabayeho kubera ko icumi n'icyenda. Abalewi bo muri bene Kohati n'abo mu bakora bahagurutswa no guhimbaza Uwiteka Imana ya Isirayeli n'ijwi rirenga cyane. Bukeye bwaho. Now hari revelation irimo hagati ya 18 na 19. Iyo worship kuramya kubanziriza guhimbaza. Kuramya kubanziriza guhimbaza. Kuko kuramya niyo expression iri genuine ukunda Imana ntacyo gukoreye kubera who he is iyariyo kuri wowe. Nono iyo uhimbaje hari ibyirekura kubera ko uribuka ko wabuze ko iyo uyiramije iri imanukiro bwayo. Now iyo imanutse hari ikintu iguma gukora, nono yagira ikikora ariho noneho
abarewi bo muri kwa nabo bagagurutswa no guhimba n'uvuga ngo abantu baguruka guhimbaza Imana because hari there is an action hari action Imana yakoze because we could be imbere yayo then what else iri manukira igakora no worship precedes praise reka aho ngaho ndi bukungane niba naguciye mu ijambo worship kugira ngo worship preceding praise bisaba maturity bisaba gukura ntabwo ari ikintu gihita cyiza ubundi iyo umuntu akiri umwana muri uru rugendo rw'agakiza muri uru rugendo rwo kwizera na worship it is the praise is a shortcut to worship kubera yuko ubanza ku reflecting iby'Imana yakoze mu buzima bwawe bikagutera guhimbaza bikagutera kumenya Imana ukwiri ukugenda ukura bigenda birenga kureba iby'Imana yankoreye ukaba noneho n'igihe itakigukoreye ikaba wenda yagikoreye uyu nguyu ugashimira icyo warenga kuri iyo level ukagera kuri level noneho yo ujya uva mu rugo waje kuramya Imana yaba hari ikintu yaba bimeze neza cyangwa bimeze nabi wahagera ahubwo Imana presence yayo yahaba kuko presence y'Imana ntabwo yahaba ngo utahe gutyo ukuntu waje wowe wagize encounter wahuye n'Imana ugahura na revelation y'Imana ntabwo wataha ngo usubire ikintu byari bimeze ushobora kuza wari ufite icyo kibazo warangiza umuntu yigeze reka mbabwire story ishakije umuntu yigeze kujya muri experience ya worship yari umunyamerika w'umwirabura noneho bakwa kundi barabacakara acika ukuguru imashini mu cyukuguru noneho abatagifite ikintu amazi afite abana 14 atari bukore ni ukuvuga ngo famiye yose ibaye abacakara that was niwo muvumo wari umugezeho one day aragenda ajya muri mu iteraniro ry'abana b'Imana aramya Imana arangije ngo arahemya Imana aravuga ngo Mana ukuguru niwe wakumpaye niba uhisemo yuko kugenda ubishimirwe abana mfite niwe wabambaye niba uhishimye ko bazaba abacakara burundu kuko ntazabasha kubakorera ngo mbakure mu bucakara nabyo bishimirwe Imana umwuka w'Imana ngaramanukira muri iryo teraniro amuha revelation ikomeye isaha itari yo mu byanditswe amuha revelation ikomeye akora ikintu bita peanut butter aratahageze mu rugo iyo revelation yayikuye muri church muri teraniro muri worship experience ahura na revelation atashye igitekerezo yagiriye muri church mu iteraniro ry'abera aragenda aragipratika ku bunyobwa bwe yari afite mu rugo akoramo ikintu bita peanut butter na n'uyu munsi family ye irakira baba billionaires uyu munsi nabakire from generation kuva kuri we kugeza na n'ubu peanut butter se ntituyize ntitwiriwe twizigura hano muri alimentation ariko iyo idea yo kuzana iriya ntuze yayikuye muri church Colgate uyu nguyu uyu twiboros he was a Christian guy the revelation yo koza umuti kubera ko batagiraga uburyo bwo koza amenyo kuzana umuti kubera amenyo yabo yashiriraga babaga mu bisheke bakarya ibisheke bisukari bikanyaneka bica amenyo arangije agira revelation akora Colgate na n'uyu munsi turayigura abantu tuyita Colgate nandi ngo tuzi ko ari izina ry'umuntu aho rero ni naho dusubira hahandi tuvuga ngo kuramya bigomba kuba revelation bigomba kuba bifite uhishurirwa Imana gute kuri wowe Imana niki that revelation you have niyo izana itandukaniro niyo iguha iyo idea now iyo abantu bagiye muri presence y'Imana bakagize experiences akenshi baragaruka bakareba ibyo bafite kandi akenshi ndetse buri gihe yusomye Bible akenshi Imana abantu yagiye kwesha bikomeye ntabwo yakuye ibintu biri hanze yamaze gufite ikimose yarafite inkoni uwo mugabo w'umucakara yarafite ubunyobwa yes nibyo Colgate yarafite ibisheke so there has to be something hari ikintu Imana ikubonamo ariko iyo ukizanye kwa kundi tukavuga ukajya muri spirit kuko ndabibutsa ko kuramya nicyo kintu cyonyine gikorerwa mu ijuru on the face of the earth hano ku isi uzabwiriza n'upfa ibyo messages zizakomeza yego zikiza abantu ariko destination yo mu ijuru hakorerwaho ikintu kimwe ari cyo kuramya so nicyo kintu cyonyine hano ku isi nyuma tuvuga ngo yiramije
in spirit and in truth mukwino mwuka imana ubwa yeri manuke none kagwaza revelation sasa ndapfuye kubyumvira nihe guhejo heshurirwa ugatanya ubase birashoboka bite nta kana amafaranga afite nta bandi mwe mfite nta soko mfite ugasanga imana yo yavuze bene dat imana iravuze no muri kigiye cya covid imana imiravuga ariko umuntu arareba capacity mose yanje no kwitwaza ati sinzi kuvuga ndadidimanga no ikibazo si icyo kibazo no uwiteka ni uvuze kuko ijambo ry'Imana ivuga ngo yatangiye umurimo mwiza muri wowe neza waso now kubera amasaha twihute twa tugeze kuri 20 nkomeze murongo wa 20 murongo wa 20 uravuga ngo bukeye bwaho baza bazinduka kare mu gitondo barasohoka bajya mu butayu bw'Itekoa bagisohoka Yehoshafati arahagarara aravuga ati nimunyumve yemwe bayuda namwe abiyerusalemu namwe batuye Yerusalemu mwizere Uwiteka Imana yanyu mubone gukomezwa mwizere n'abahanuzi bayo mubone kugubwa neza nuko amaze kujya inama n'abantu ashyiraho abo kuririmba abo kuririmbira Uwiteka bagahimbaza ubwiza bwo gukiranuka kwe barangaje imbere hano wibuke ko kuri 20 ubamanutse agiye kurwana hano Imana yabwiye bageze yatumwizera Uwiteka Imana yanyu arabakomeza hanyuma amaze bajya kujya inama n'abantu inama bajyaga n'iki yo kudeploying kudeploying iki abaririmbyi b'Uwiteka hehe ntambara ngo abaririmbyi ngo barangaze imbere y'ingabo ibaze nawe umugiye gukora urugamba ingabo zifite imbunda zifite amacumu zifite iki ati zongeze mwe muziretse mubanza abaririmbyi imbere bati nimuhimbaze Uwiteka kuko imbabazi ze zihora Uwiteka byose batangiye kuririmba no guhimbaza Uwiteka ashyiraho abo gucira igico abamori abamoni n'abamuwabu nabo ku misozi nabo ku musozi Seyiri bari bateye Ubuyuda baraneshwa nushaka kurekera ndashaka ngo nkwereke hare no twinjiye muri congregation abaririmbyi babaye abatambyi already twinjiye muri church abaririmbyi barahari wowe uje inzu yawe itaruzura darara bya byose kwavugaga mujye murahageze abaririmbyi n'abatambyi iyo batangiye kuririmba nawe ni nawe twashize urufatiro rwiza tuvuga ngo baguma kuba babari muri spirit iyo batangiye kuririmba iyo mwese mwuburiye amaso nkuko Yehoshafati yavuze ngo murebe Uwiteka nimwizera arabakomeza utangira kuvana ibibazo byawe utangira kuvana amaso ku bibazo byawe ntabwo byoroshye kuko still niba utabanye amaso uraza gusenga bagutere cya kinya nutaha landlord sira kwa kubukode niba wahombye still ariko iyo uvanye ibitekerezo byawe n'amaso kuri bya bibazo kuko uri muri ya moment ya worship iyi ni ishusho nziza biriya ni urugero rwiza twa dufite ya experiences kuko aho ngaho ubutangiye kubata Imana ndirekuye now iyo uhanze amaso aho nihitangiye kukurwanda none ukarwanya bya bintu uri guhura nabyo ikibazo nuko twe tujya kuramya ariko hagati yacu n'Imana siruka ukabonamo cya kibazo cyawe bigatuma ya moment ya worship itaba impactful nibyo twavugaga bya bintu bya prize umuriro ubuhari Imana ibihari hari ababona Imana muri icyo gihe ariko wowe kubera ko washize imbere bya bibazo byawe bigatuma Imana itabasha gukora kuko nayo ikora icyo yihaye ninkubu muri space ngo twavuga muri space hano muri iki kirere turimo twicaye hano hari frequencies nubwo twicaye muri studio za BTN nshobora gushyiraho radio hano ngafata KFM cyangwa KSFM cyangwa ikibira hari hano aha turi hano birahari ariko kugira ngo uwumve uconnecte ugomba gutuninga ya frequency ugomba kwishyira muri frequency ya so abaririmbyi twebwe niba duhagaze imbere y'iteraniro rya nk'abatambyi hari ikintu rimwe tujya dukora aho tujya dukora amakosa nyine biterwa nanone umuntu agenda akura ariko hari aho tujya dukora amakosa ugasangura drawing abantu kuri wowe cyangwa na pastor ugasangura drawing abantu kuri wowe ariko we are not drawing people to us we are drawing them to God turashaka ngo tubarehereze guhimbaza Uwiteka tubarehereze guhesha iguha Imana icyubahiro iyo rero ufite iyo attitude uvuga uti
ntabari twebwe mana twe ngewe nchishwe bugufi wowe ushirwe hejuru ukaba wihaye imana wayiyeguriye reka mbabwire hari ibintu bimwe bindi bijya bitera ingorane mu nsengero abantu bagatangira ngo amafaranga ngo sinzi ngo amaturo ugasanga umuntu afite ikibazo ariko ngo duturira iki ngo bira ibintu bya 10 ngo buriya ngo nibyo reka nkubwire encounter yagufashe wahuye n'umwuka w'Imana wahuye na presence y'Imana ntabwo gutanga byaba ari ikibazo kuko twavuze ko ari offering yego twatangiye tuvuga ko kuramya ni offering na iyo offering nago buri ari ibintu byinshi abakristo wenda baguma no kumenya ibintu byo gutanga biratandukanye iyo uvuze gutanga hari ibiri biblical bya tithe offering cyacumi n'amaturo akabona ibindi ukora kugira ngo ugire tapping impartation urugero niba ndirimbye ushobora kuririmba wenda n'uwo mugabo wagiye akaba ati nubwo kuguru kwacitse wenda umuntu akavuga uwo mugabo agatabona revelation icyo gihe uhita utanga uhita ushyira igicaniro ariko ari nako bose babigenzaga muri Bible now ushobora kuririmba kuramya Imana ikaguhishurira iki Imana ikagukiza indwara none uko yakubyumvishe gushinga igicaniro cyane iki ushobora gufata amafaranga now ikibazo nuko bibizamo fanatism niba nje naririmbye koko nawe ukabasobanukiye ko ndi igikoresho cy'Imana icyo gihe ntago ari byo kujya ngo uzume ya mafaranga waze mu mufuka yashire mu mufuka nakuderanje uko icyo gihe nakuderanje gukora ushobora kubikora ariko icyo gihe ubugiye muri fanatism ugoma gufata ahubwo ya mafaranga ukaza ukayashira mu kibo cyangwa kuri pulpit kugira ngo wowe ubashe kubona hari nk'igihe umuntu ashobora kuza akaguha ibintu mu ntoki none ugahita uvana attention yawe mu byo arurimo ugahita ujya muri handi hand ukaba utaya momentum ya spirit ibyo byose tubikora kugira ngo ni hane ijambo ry'abantu ngo ibintu byose bikorwe muri gahunda ushobora kufite imana y'ubuhanuzi icyo gihe umuntu yaririmba ubuhanuzi bukakuzaho nawe ugomba gukora igicaniro aho hantu kuko nubango hahandi ninjiye kuyo nkuma mpagume nzazamuke reka ngire ikintu nubakira uwiteka igicaniro aha now ibyo cyo gicaniro niyo twavuga ibi yatandukanye one igicaniro ni umutima iyo umutima rero uvuyeho iyo urimo nako none hahazo gukubaka igicaniro ariho Abrahamu bose bakize igicaniro Mose amaze kubona Yesu ahuye na Eliya na Mose ashavatse uwiteka ahantu ashira igicaniro Yesu ntiyamwemere kuyako igihe cyose uguma gukora igicano cyangwa gukora action muri worship uguma kuri revelation reka nkwereke experience bibiri yivuga muri mu byakozwe n'intumwa ngo hande intumwa zari ziteranye umwuka wera amaze kumanuka habaye manifestation haba imbaraga z'Imana presence yari hari bigatuma hakorwa ibitangaza byinshi cyane abantu bamwe basingira revelation bari barimo bitwa ba Barnaba Barnabas ngo basingiriye revelation babonye presence y'Imana ihari bari nabangara arasohoka buhuke cyaragenda gurisha ibintu yari afite byose azana amafaranga yose ayashyira ku birenge by'intumwa habundi arareba aravuga ati ubu si uyu muntu nagiye kuzatuma intumwa zimukunda kundusha ahita nawe akata ku ruhande aragenda n'umugore we barabitekinika aravuga bati turabizi reka twe tugende tugurisheho gake tugurishe hanyuma tuzane tubaheho gake babone ko natwe turi generous ariko nyine atari byo kubera ko babikoze atari revelation yabo bibaviramo umuvumo baranahagwa ariko uriya wabonye iyo wabonye iyo presence akumva ko kubaho kw'Imana agahita ashyiraho igicaniro nk'uko bivugaga byamuviriyemo kuba apostle yes yakiriye impartation ikomeye aza kugeraho nawe aza umuntu udasanzwe mu gihe cye ntabwo bivuze rero ngo niba habaye ikingo ukabikora ngo niba Patrick aririmbye neza ngo nawe ugashyiraho ngo nawe uzaba umuririmbyi mwiza ntabwo aricyo bishatse kuvuga ariko bishatse kuvuga ngo ugire iyo attitude ibi ngibi tuvuga birenze icya 10 n'amaturo icya 10 n'amaturo ni disciplines ni Christian disciplines zigaragaza maturity umuntu ugi complaininga ku cya 10 umuntu ugi complaininga ku gutanga amaturo ni sign a very serious sign usije ko nabyo iyo ubikoze uburamije Imana because you obeying yego yes ubusanzwe iyo urebye muri Maraka icyaje cyo dukunda gusoma iki cy'10 n'amaturo imirongo ibanze twereka ko mu byukuri sign ya mbere ikwereka yuko watangiye guteshuka ku Mana sign ya mbere ikwereka ko watangiye kuva ku Mana wagiye kure y'Imana no gutangira kwanga gutanga
niyo ya mbere utangira kumva nta mpamvu uvuga ati ndatanga iki isaini ya kabiri utangira complaininga bibiliya ni kwivuga utangira kujya wivovo tukaje uvuga ati ko nagende imbere y'Imana nambaye nkakiranuka nkagende imbere y'Imana nambaye byo kwirabura byamari iki niko avuga aravuga ati ariko nimungarukire nange ndabagarukira nimungarukire rero muzakora iki muzana bimwe by'10 n'amaturo bishitse mu bubiko bw'inzu y'Imana ibyo ni disciplines no kugira ngo binesha spirit ya materialism by the way gutanga ntabwo ari kugira ngo Imana igutuburire guhe menshi gutanga no kugira ngo wice spirit of materialism iri muri wowe kubera when you give you are declaring uburimo kubwira umutungo wawe ufite ngo ntago ntegeka ndabizi ko naguhawe n'Imana isaha n'isaha naho Imana yabashakirika utwara nzakomeza giye kuba uw'Imana ibyo rero gutanga nicyo bishatse is a declaration yo kuvuga ngo ibi bintu ntunze ndabizi ko nabihawe n'Imana ntago rero bintegeka ibyo bikorwa na discipline yo gutanga icya 10 n'amaturo ariko ugomba kuba ufite iyo revelation yindi Abraham yabonye Melchizedek nta wamubwiye nta wamubajije ntiyabiplaninze amukubisa amaso ahitamo agenda aramuka kandi ntabwo yamuhaye kugira muzi kandi ntabwo yamuhaye kubyo Melchizedek yamuzane kandi Melchizedek yamurushaga ntago bananganyaga hari uvuga ngo ngenda turira ikize pastor ngafite imodoka gutura kwawe is not about the church gutura kwawe is not about a pastor gutura kwawe n'ukuramya imana nibyo twavuga gushize yaba byashobora kwanga abantu bajye batura mu gihe cya worship none umuntu atange cheerfully nka kwa kundi duhimbaza dusirimba uyu ndanye uje uyafata mu mafuku ya kure mugiye dusirimba uhimbaza witera hejuru yashyira mu gisecu nezerewe kubera ko imana ijambo ry'imana yes nacho cyane tumenye kuvuga imana ikunda umuntu utanga yishimye cheerful giver mukuvuga ibintu byose kubera umwanya no muri uku kwezi kose ikintu twifuza yuko mwabana muri izi nyigisho cya mbere nuko kuramya nibyo umuntu kugite cye icyakabiri nuko bidasaba kubura umuririmbyi ntabwo iyo mwije muri ya time yo kuramya Imana ugomba gutangira kwifatanya nabo uzi neza ko ari ibintu bikorwa mu mwuka gusa wibuke ko kuramya Imana nicyo kintu cyonyine dukora mu ijuru ikindi kuramya no gutanga mbere na mbere Pawulo yavuze maze mutanga imibiri yanyu nk'ibitambo iyo maze gutanga umubiri wawe n'ubango n'ibyo umubiri ntacyo biba bikikubwiye icyo gihe n'ubango yaba ari amafaranga yaba ari ibintu byose by'ibindi iyo winjiye mu gihe cya worship byose biba bifite icyo byakora now muri iki gihe abantu benshi turabakangura mwibuke ibyo mwibuke icyo Imana ishaka Imana irashaka abantu bayiramya mu kuri no mwuka kandi kwiramya hagomba kubamo that part of offering umutima wawe umutima waguma kubamo umutima waguma ku imbere y'Imana niba murimo kuramya niba muri mu gikorwa runaka ukumva Imana aho gati kora iki ngiki gikore Uwiteka abaho umugisha turabashimiye niba umwami Yesu umwami n'umukiza twavuze ko umuntu udakijijwe ntashobora kuramya Imana ushobora guhamagara iyo nimero iri kuri screen bakagufasha mu kwakira umwami n'umukiza wawe turabashimiye rero twarabanye muri uku kwezi turashimira ko mwatwumvishe arabo twagiye twumva inkuru nziza mushobora no kutubwira ibyo mwifuza ko gutabaza abaganiriza tukazabibagezaho murakoze cyane Imana ibaho umugisha amen bye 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 Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up